kandi nkiyibagiza yuko hejuru y'ibyo byose hari Imana iba yarinze every single second. Nabayeho natambutse nagenze. Yeah. So imbarutso yanjye kugira ngo nkizwe first of all nuko nari ndambiwe ibyaha. The Choice Live. Ahubwo rero yatubereye ibyiringiro. Uwiteka yatahaba umwaka utaha hari benshi bitabye Imana. Ubu ngubu bari mu bituro byabo ariko twe turi hano turi kuhamya gukomera kwayo. Turi kuvuga yuko ari irindi intambwe zacu. Turi kuvuga yuko yabanye n'umuryango wa Chancelier, yabanye n'umuryango wa Zawadi, yabanye n'umuryango wa pianiste yitwa nde? Kavoma. Imana yabanye n'umuryango wa Kavoma. Ntabwo ndi guseka. Wowe uri kuvuga ko yabanye n'umuryango wa Kavoma ugaseka, ariko nje ntabwo ndi guseka. Ba yarabanye nawo. Ni sawa cyane, ni Imana utagira ikindi ugereranya nayo. Ni Imana ikorerwa n'abamizirima, ikorerwa n'abakristu, abakatolike, abapresbiteriyeni n'abandi bagiye batandukanye. Duhurira twese ku Mana, imwe niyo turi kuvuga hano. Twicaye cyane, Chancelier urakoze cyane kuturirimba indirimbo nziza kandi turakomeza tubane n'ubundi. Ariko reka twimukire aho turakira abatumirwa bacu kuko nabo Imana yabanye nabo, wanabikomojeho. Kaduhereze ikaze umukinnyi wa filime ukomeye cyane, ubamazemo igihe. Benshi barabungu bari kutureba bakuze bamubona baramubonye bakiri batoya, ariko aracyabirimo nawe Imana yabanye nawe muri bino bintu. Ni benshi bahindura imirimo bakajya mu bindi, ariko Imana iracyamurindiye muri byo. Uno muntu mu mwaka ushize yakiriye Uwiteka, yakiriye Yesu nk'umukiza we, yarabatijwe aratura n'akanwa karavuga ati nemeye kuvaha njya ngaha. Byinshi nakoraga nitandukanyije nabyo yewe niba ntanabikoraga, ariko none ndatuye mvuze yuko Uwiteka Imana umuremyi mukuru Yesu Kristo yamfiriye ku musaraba, ndetse amaraso ye yangiza undi muntu icyaremwe gishya. Ikaze muri studio za Isibo TV ngenzi. Murakoze cyane kunyakira. Umeze neza? Yego meze neza. Ako ijwi ryawe nanone barimo akantu ko gutera ubwoba. Wowe ntibisanzwe, ntibisanzwe. Wowe ntubyumva? Ndikuvuga rwose. Wowe ntubyumva? Nanjye arankanze. Wowe ndikuvuga ndi kujwi ryanjye ringana. Yeah. Ngira ngo hari naho bihurira no kuba baguhereza ziriya role n'ubundi zo gukina ukakaye utera ubwoba. Bon, byaba ari umugisha. Hari umutipe bita reka no kumuvuga, ariko ni umugabo kabisa w'igikwerere, ariko avuga ijwi ritoya kabisa. Ibaze nanjye umuntu ndushijwe, ubwo umuntu wamuhakanga abantu se? Ubwo umuntu yagukanga avuga ngo biterwa burya character, uburyo umuntu hari kimwe gishobora kuba kidahari kigasimburwa n'ikindi kigahita kigisimbura. Muri filime ho biranashoboka cyane, yego, akaba yaba afite ijwi ritoya ariko yaza akaza ari inyamaswa, akaza ari isura kabisa. Yes. Yego, birashoboka cyane. Wakoze cyane ko watuzanira mushiki wacu, nawe reka tumuhe ikaze naratwibwire. Nabanje kugira ngo n'umumizirima baririmye indirimbo zisingiza umukiza mbona ari mu bicu, avuga ati rero batwihishemo. Oya, nanjye mvuye gusenga, mvuye kwa Jado. Uvuyeyo? Nabona ukuntu wambaye nkagira ngo ni nk'iby'abasilamu, kabona ukabura uhita ugatwikira umutwe. No, ntabwo abasilamu aribo bikwiza bonyine. Kuki se utavuze umwa ADEPR? ADEPR kandi yabateze igitambaro buriya se ko nabonye batari babiteze se benshi, ahubwo byatangiye byo no guhinduka. Ok, murakoze cyane. Nitwa Omurungi Vete, mu kazi bakunda kunyita Kayiri. Muri mukazi Kayiri, mukazi bakunda kunyita Kayiri, mukazi. Na mukazi ni ryanjye, by the way. Mukazi ni izina. Bivuga iki? Si kigande bivuga. Okay, ufatanyije mukazi n'umurungi. Umugore mwiza. Umugore mwiza, kuko mukazi ni umugore kabisa. Ntabwo nanirwa kumenya umugore mu ndimi zigiye zitandukanye. Buri umugore si umuntu. Umuntu ubyara umuntu. Umugore uba ugomba kumumenya mu buryo bwose bushoboka no gutamuminuza. Yego, tubahaye ikaze rero. Ngenzi, umunsi wawe wagenze gute? Wabashije guterana? Cyane. Ngo iki kintu ntashobora na rimwe kuba nasiba ni uguterana. Kereka wenda iyo byahuriranye n'akazi, kandi nabwo ntabwo mbyishimira ku mutima wanjye, ariko sinareka akazi nanone, kandi nsenga kugira ngo Imana impereze akazi. Hari abantu benshi babyitiranya akavuga ati ngiye ngomba kujya gusenga akazi, reka ati nta kazi nshobora gukora ku munsi w'isabato. Abenshi cyane ko biri no mu mategeko y'Imana. Ntamya ko ntago navuga ko ari ugucumura iyo umuntu atekereje gutyo. Ntago navuga ko abakoze icyaha, yego, ariko navuga yuko haba harimo kutajijuka. Kuko niba usenga yewe ukaba wanafata n'amasengesho y'iminsi runaka uniyirije usengera kugira ngo Imana iguhe akazi, yego, iyo umaze kukabona
ntugakore ntabwo mpamye ko n'Imana ibifata neza ngira ngo byajyaga binabaho kera bajyaga bigaragara neza ko abakristo ari bo bakene baba bahari akenshi ugasanga nibo bantu babakene kabisa nibo bantu nyine usanga byerekeranye n'ubutunzi kubera ko baba banababwira ngo ubutunzi bwawe buri mu ijuru ngo Yesu yubakiye amazu menshi aho bati yangira ubatse se ndabanduhira iki rekanye kwisengera cyane rwose ushobora kureka akazi ukajya gusenga ushobora kureka akazi nkajya gusenga uyu munsi ufite nk'akazi ugahita uvuga uti akazi reka nkihore reka nigire gusenga najya mu kazi kandi nkasengera mu kazi Yeah, thank you very much. Yeah. Yes, yes. Ego. Eh, wajya mu kazi ugasengera mu kazi. Ariko ntago byagutuma ujya guterana ngo utaye akazi. Oya ntago ari kuvuga ngo byatuma urimo kubivuga ukuntu bishobora kumvikana nabi. Ari akazi? Sibyo? Nagenda mu kazi. Nkasengera muri ka kazi. Yego. Kubera ko mu rusengero ahubwo wenda nko mu kindi cyumweru gitanka zatanga icyacumi cy'uko Imana yamaye ka kazi nakoze ku cyumweru. Ahubwo rata ubundi tuba dufite rata no kwigisha abantu tukabajijura sometimes cyangwa se reka tukuvuga ari no kubajijura kuko wasanga ibyo nemera atari byo nawe ibyo wemera atari byo n'undi ahubwo tukubana mu myizerere yacu ahubwo tugahugurana kugira ngo buriya umuntu azazira ibyo yamenye kandi nibyo uzaba ufite amahirwe yo kumenya ntubimenye ntabwo uzavuga ngo sinabimenye ni sawa cyane tujye kuganira na Ngenzi ariko nge ndishimye ko tujye kuganira noneho yarakijijwe kubera yuko turaza kuganira tunavuga no ku buzima bwo muri Kristo uko bumeze kandi buri umuntu akizwa ibyo yakoraga yego buri ambere yuko ukizwa wakoraga ibiki wakijijwe ibiki bon nakijijwe ibyaha nakijijwe ibyaha muri rusange kuko kugira ngo uje gukizwa nuko uramenye yuko gukizwa first of all ni no gukiza cyari kikubase yego icyari kimbase rero cyari cyaha ntabwo ndi bugiye kubivuga one by one ngo nakoraga ikinge cyanyuma ndakireka cyangwa bigenda gutya ariko nari mbaswe n'icyaha umuntu wari we wese muri we utubaha amahame y'Imana muri rusange ntayubahe ntagendere mu nzira z'Imana ishaka yuko agenderamo yego navuga yuko abari umunyabyaha kandi Imana ibereyeho kugira ngo nako tubireho kugira ngo dukore iby'Imana ishaka cyane kuko natwe buri munsi duhora dusaba kugira ngo Imana idukorere ibyo dushaka niba yo ntago navuga ko tumeze nk'abana cyane kuko twebwe dufite ubwenge umwana yimuhaye umugati ukongeruka umwaka kenshi harubwa na gukwima sibyo cyane ariko rero twebwe dufite ubwenge Imana iraduhereza Imana ntago idusaba bya bindi byacu byo yaduhaye like ntiyagusaba ubuzima bwawe sibyo ntiyaguha ntiyagusaba ngo mpereze ubwo buzima ntizaho kuri ubwo buzima bwawe ntago yabikora urabyumva ntiyanagusaba ngo mpereze iyo nzu yawe yego akenshi na kenshi ariko iraduhereza ikibi dusaba natwe ubwacu no kuyikorera noneho in return yes so icyo nashoboye gukora ni ukumenya ngo ese jewe ndu wandi yego ese nkomoka hehe ese naba ni nk'abandi bavuga ibya science bakavuga yuko baturutse uko science ngo twaturutse ku ngagi ese iyo mana jewe yamba uyu munsi mu materaniro hari umuntu watanze ubuhamya mu materaniro nteranira first of all nteranira kimihurura muri Women Foundation Ministries. Icyo nababwira yagize gutya gatoya akomoza ni umudokotera utanga ubuhamya avuga ukuntu we yagiye gusaba mbega guhimbaza gushima Imana kubw'ibyo Imana yamukoreye ariko yumva aravuga se ndaza gushima Imana kuko yankoreye icyaharya buriya hari uburyo Imana dukorera ibintu noneho byamara kutubana byiza cyane byinshi mbega tukabona ari ibisanzwe yego ukumva nta kintu ufite ukumva bimeze nk'aho nta shimwe ufite so nawe uko byagenze yageze yabanje kwibaza ngo ndashima Imana iki nzajya gushima Imana iki arangije ni umudokotera hanyuma yakira umwana ufite ikibazo cyo guhumeka amwandikira
sinzi ngo ibiro bitanu by'umwuka agomba kuza guhumeka mu gihe runaka mu masaha angana gutya na gutya hanyuma nyuma aza kuza kwekivara bya biro n'amafaranga kugira ngo arebe amafaranga agomba kuza kwishyuza wa mwana asanga na amafaranga menshi icyo nshaka kuvuga niba wowe ushobora kureba mu myaka yose ushobora kubayeho mu gihe Imana itari yagusaba ikiguzi na gitoya cy'umwuka waba urahumetse ukaba mu gihe ugiye kwa muganga gatoya kugira ngo baguhereze wa mwuka nawo utizewe 100% kuko y'Imana yabishatse you can't go on yeah wa mwuka urahagarara kuri wowe kuwakira ntago wakomeza kubakira Imana itabishatse so nawe nibwo ngo yabivugaga yenda kurira uko namurebaga asanga mu byukuri ahubwo afite ishimwe rihambaye akwiye gushima Imana kuko Imana yaramurinze cyane byo byonyine icyo nubwo akuraho ibindi byose nubwo akuraho iyo nzu nubwo akuraho iyo modoka nziza nubwo akuraho ubwo budokteri kwigukarangiza nubwo akuraho izo visa nubwo akuraho ibyo byose byonyine kuba uhumeka nubwo wafata iminota 5 byonyine ni ikintu gihambaye so nanjye rero kuba narakijijwe narabirebye nsanga mu byukuri nkwiye gukizwa kugira ngo nshobore nanjye kugendera neza iyo mana nibura ntago nakijijwe kugira ngo nkorere imana nkuko abandi babivuga ngo jyewe ndashaka gukorera imana ndashaka gukizwa kugira ngo nkorere imana imana ugiye kuyikorera iki mu byukuri imana yo ubwayo itashobora kwikorera think about that nta kintu wayikorera kidashobora kwikorera ahubwo tekereza ngo jyewe ngiye gukizwa kugira ngo nkizwe bansobanukirwe ugiye gukizwa ntago ugiye gukiza imana wowe yego ugiye gukizwa ahubwo wowe gutabarwa kugira ngo nibura imana ishobore kukubona mu bana bayo bayubashye nibura kuyubaha byonyine nicyo gusaba cyonyine so nanjye nicyo kintu cyo nakoze njya kureka ibyaha naravuze nti iyo myaka yose yo mbayeho mbyivura gutamo what is the end ese herezo ni irihe ese iyo mana yimbona gute mu gihe giye buri munsi nyisaba niba ngiye gukora ikizamini cy'akazi ahantu nkagenda napapye nasenze mana napfukamye amavi yahiye kuko gusa ngiye gukora ikizamini cy'akazi nibwo nibutse imana ese cya gihe cyose ya mana iramutse imbarije ngo cya gihe cyose wabagaye what can I say I don't have any answer nta answer nimwe nabona niyo mpamvu urebye byose narabirebye ndavuga nti noneho nkwiye guhinduka nkwiye guhinduka nkakorera imana ariko buriya buri kintu cyose kigira imbarutso kigira impamvu hari usanga yakirijwe kubera ko tuvuge nk'urugero umuntu yanywaga inzoga nyinshi cyane atwaye yasinze aragonze bamwishyura amafaranga menshi bagurishije imodoka aravuga ati inzoga ndazireka wowe ni iyihe yabaye imbarutso yo kugira ngo noneho uboneke igihe cyose wari umaze utari warabonye kukwiye gukirizwa imana ibyo ngibyo navuga yuko ari byose kuko none se ni igihe cy'intaho kuraga amaxida y'imodoka naba ntwaye se cyangwa se ntanatwaye igihe ibyacagaho sinzi ni kuri no TV byaraciyeho ya makuru yaragendaga yagenze yuko nakoze accident ihambaye ndetse n'abantu bakanapfa nanatwaye kandi singira icyomba kuki se ibyo nabyo ni ibintu byo gushimira imana imana yagiye indinda muri byinshi nkuye gukizwa imana wenda mbisubireho gatoya haba imbarutso yakagombye kubaho ubwo ari ubuzima bwa buri munsi nabayeho kugira ngo jyewe nkizwe kuko nabayeho mu buzima buri vague mu buzima bwo kuvuga ngo numva agiye ku giti cyanjye ntabaho I don't care cyane rwose niba uyu munsi ndiho ni uko nakoze ikindi ni uko none se ntabwo niyahuye of course none se kuki ntagombaga kubaho kandi ko nakoze ngomba no kurya yes so kandi nkiyibagiza yuko hejuru y'ibyo byose hari imana iba yarinze every single second nabayeho natambutse nagenze so imbarutso yanjye yo kugira ngo nkizwe first of all nuko nari ndambiwe ibyaha nari ndambiwe ikintu kintandukanye n'imana kandi nkongera nkamenya yuko imana ibaho kuko mu bwana bwanjye namenye ko imana mu myaka mito yanjye nkifite mu myaka mito nakuze nzi imana nsenga niyiriza
nkaba nanarara no kuruse ndara no kurusengero muri veya sibyo haraga mbere habagaho gusenga hari hari ubujyutse budasanzwe cyane bakera namavuna agiye atandukanye urabona hari ya nyabugogo mu gishanga cya nyabugogo kira gishanga nakiraye mu ishuri zitari nkeye ukiri mutoya yes ndi umwana utarageze imyaka uri utarageze imyaka 15 Ubutayu. Ubwo se nibise uvuka muri famiye y'abakristo rero cyane. Mvuka muri famiye y'abakristo cyane urebye ni nkaho ari jyewe genyine rudakijijwe. Mu bana tuvukana. Nako mu bo tuvukana. Yego. Rero ibyo byose ndabitekereza ntekereza nibuka yuko byonyine nigeze gukoreraho Imana. Byonyine kuba narayikoreyeho Imana nk'abanyizi nkaba nzi icy'Imana yanga hanyuma nkaba ari cyo nkora gihe ubwanjye cya kindi Imana yanga nicyo nkora buri munsi kandi Imana ijambo ry'Imana rivuga ngo tuzabazwa ibyo tuzi cyangwa ibyo twabwiye ibyo twamenye ibyo twamenye thank you so mu gihe gihewe ibyo nzi mbikorera icyo harya umunsi wo kubazwa n'ubugira bizagenda bite what would I be nzaba ndiheshye bazambaza Nere nkawo ntabyumva se cyangwa ubwe ngo muvuze ngo iki ndemona ari abantu babikinisha muri comedy ngo kanaka mwijuru nyamara uriya muntu yakoze umushinga muzima uriya muntu watekereje kare ya kare nivuga butumwa nubwo abandi babifata nka comedy ariko nubitekerezaho neza kiriya kintu mbere yo kubiseka bazutekereza umunsi wawe nugera uri hariye wowe uzavuga iki kandi bakoresha amwe mu magambo bavuze wowe uzavuga kereka niba uri muri bamwe bahakana ko umunsi utazabaho ubyemeza ubyemeje usigare nta kibazo ariko niba muri wowe ufitemo ko gushidikanya uti wa munsi ushobora kuzaza birashoboka nushaka uhinduke kuko wa munsi nta n'umwuzi sibyo nahoze nimo kuganira n'umuntu kare arimo kumbwira arimo kumbaza ku buryo bwa mugenzi wanjye Nkusi Thomas yanga ndamubona yago sinzi niba ngirango numva narigeze kumubona muri studio Thomas ya Thomas yari umuntu wacu cyane so niba we ku giti cye ajya gukizwa twahoraga tuganira buri munsi twahoraga tujyana mu byo twabagamo twabaga tumeze gutya yari ishumi yanjye bamugani najyaga no gusa ya abantu benshi tunigana batubona banamubona ni wacu yego bari bazi yuko tuvukana na mama wanjye mukunda cyane nawe agakunda family wacu cyane so abantu bari bazi ko ari wi wacu wa mugani hanyuma ajya arangije we arakizwa binsigamo numva ndababaye muri inshuti yanjye ntabwo navuga ko nakijijwe kuko nabuze inshuti yanjye ariko muri cya gihe icyo kintu cyonyine cyo kuba Tom yarakijijwe urabyumva hari imbuto yakwereye yambibyemo atabizi byonyine muri hari ibintu dukora cyangwa se tuvuga bikabuhura benshi burya nakubwira nk'akantu kamwe brother yes my brother jewe Daniel Gaga uyu munsi ndamutse mbwiye babo nkamubwiye ijambo ryiza rimwe rimuruhura ku mutima nubwo naba ntagize gute nubwo yaba atabyitayeho one day hari igihe rya jambo rizagira akamaro gakomeye cyane mu buzima bwe cyane rikaba ryamurokora cyangwa se rikaba ryamwibutsa yuko hari umuntu nibura ufite ijambo ryiza yamubwiye muri cya gihe wazaba yabuze ibyiringiro cyangwa se ineza muri we rya jambo azaryibuka avuga ati wow at least this one kino kintu hari aho kinkuye hari aho kinshyize so jyewe gukizwa kwanjye mbifite impamvu ndetse bifite nari mfite impamvu yo gukizwa ikomeye cyane kuko nari mfite ibyo nkizwa n'ibyo kureka nakuraga bitari byiza kugira ngo nshobore kuzura n'Imana yanjye umwana uhora uri mu mafuti ise ntabwo buzura n'umubyeyi we cyane umubyeyi we ahora avuga ati n'ubundi ni umunyamafuti igihe cyose agiye gutekereza gukira avuga ati n'ubundi ni umunyamafuti sibyo mu gihe cyagiye kugura imyenda agiye kuyigurira abana hari wa wundi yamugezeho aravuga ati n'ubundi ni umunyamafuti nubwo bikora atanga kuyimugurira ariko bavuga ati n'ubundi ni umunyamafuti ntabwo kakantu kabura noneho utekereza ku Mana nibindi kumana nayo wenda n'ukora Imana ntekereza ko nayo hari uburyo ibitekerezamo thank you ntizimba amagambo ariko ahubwo nigiye kwibaza ati kuko bavuga abatazi uburyo heba muri Yesu bazi ko ngo ibyaha biryoha kubi
Oh, come on. Umwe muri bo. Umwe hari inyuma yasabwa ngo sanago biryo hakubi. Ntago wagiye gukizwa ukavuga uti eh. Tiwe okay, ntago mvuze ko ibyo wakoragana urugero ndi gutanga. Reka ntago urugero rw'umuntu ugiye gukizwa akavuga ati eh, mve ku busambanye n'ukuntu buryoha. Mve ku nzoga n'ukuntu ziryoha. Mve ku buriganya n'ukuntu ubumpa amafaranga atunga umuryango. Mve kuri ibi nibi. Ntago ugisubiza amaso inyuma ngo urebe ibintu ugiye kureka. Ko warubikereye mu buzima. Ibyo byose narabirebaga. Nkanagira n'ikindi kintu cyambagamo navuga ko rubwo rubujije satani yarambibyemo ubujije buvuga ngo kwanza filme zikunda kurebwa n'abantu fast of all badakirijwe batana ba bantu nyine bashaka ibintu bibaryohera kandi iyo nakoze hariya mfite itabi mu ntoki cyangwa se ndimo kunywa byeri hariya na warakaye yes barabikunda cyane kwanza n'abantu bose baba muri social media n'abantu badakirijwe kandi koko nibyo majority ntago bakijijwe okay waruvuze ngabantu bose majority ibisibikosora yes majority birakoze cyane n'abantu badakijijwe ubwo uzima bahise yavuga se nuka yibaho kandi yego nanjye ubwo naba ninyomoje ariko icyo nshatse kuvuga nuko icyo gihe nibwiraga yuko nindamuka nkijijwe ndi bubure ahunje sibyo ikindi ya ambiance nakundaga aba bashuti banje turyoshya ebana mu ma weekend ikaba ari ibindi nayo wagaga mu steady oya ntago ndi bivuga ikinyobwa ejo naka ndabanyanya oya impamvu ngo bashira mu steady nuko rate Nkusi Thomas we yaravuze ati nge naricaranga nkanwa mu steady nyinshi cyane ati mbere yuko nkizwa ariko iyo bivuze gutyo bari ubuhamya uri kumva ntago ndi bivuge ikinyobwa runaka ariko ndakubwira ko namaraga nashobora kumara 3 days uri kubire muri ambiance yanjye ndimo kunywa ndyama urabyumva banze impamvu benshi batarakizwa ko bataragera kuri iyo level ngo bumve ukuntu kurya life biryo ugeraho urabihaza ariko uya yumaze gukizwa urayihaza ndi urabihaza namaraga iminsi 3 reka maze nkwereke nabivuyemo nk'ibifite inyota ariko reka maze nkubwiye ikintu kimwe ntago navuga ngo nanubu ngubu ntago nabishaka yego bira nkuko wabivuze ibyaha biraryoha my friend ibyaha biraryoha noneho ibyo byaha byo bifite uburyo bikuryoheramo kambiyanse noneho ukanagiramo n'inyongera ya kakantu urimo kaka bigufasha gatuma biryoha cyane kaka iyo urimo kunywa gatuma biryoha gasembuye kari uburyo kabiryoshyamo ukagira gahaye kumvisi niyo ngiyo niba wahembwe na kamiliyoni kawe ntukiteho kuvuga ko kamiliyoni ningasiga hano birabe ntakoze amakosa sinagakoreye mu minsi 30 ngiye kugaspendinga mu munsi ngaspending kandi burya nta harya ngo nta minsi ijana nta minsi ijana nta myaka ijana so wamara gusohoka muri rya rimbo ryaho hantu warure atangira kwicuza ariko ubu ngubu today ndi umuntu ndyama umva nkasinzira nkaruhuka nkajya mu rugo nkareba abo ndebye nkasura umuvandimwe urabyumva nkicara nkapanga umunsi wanjye w'ejo niba mfite script nkayisoma nkayishyira mu mutwe niba mfite iyo ndimo kwandika nkayinonosora neza cyane sinyandike mfite hangover cyangwa se mfite ubusinzi icyo nkoze cyose nkagikora ku murongo wacyo kandi ntafite zagara ntahubuka kuko aho ngaho bameze neza mba ndipose ariko tuvuze ko nuko kuspendinga amafaranga tanibuka indirimbo umugabo umwegeze kuririmba ati nzakunywa byeriwe n'ubundi n'abatakubona umva barira ngo barakenye wowe ukimara gukizwa wabonye amafaranga yawe warabashije kuyabika cyangwa wasanze n'ubundi ari kimwe inzoga uziretse ambiyanse z'iminsi 3 uziretse wasanze ya mafaranga wahatakazaga uri kuyabona nka saving cyane hey very much bashuti banjye bajya bavuga ku nzoga bakavuga bati yewe n'ubundi twayashatse turayabura yishakira inzira n'intore taragenda uko wabigenza kose aya ntibazabeshye ubwo erega spending erega gukizwa abantu barabyitiranya gukizwa ntabwo ari ugukizwa kunywa inzoga cyangwa gukizwa guhereza amafaranga abagore ukajya kubasambanya gusa hari n'ibindi bintu ukizwa ubujiji ubusanzwe ufite urabyumva erega yumaze kubi reka wenda mpere nk'ahangaha uramutse wowe ku giti cyawe ukavuga uti jyewe ngiye gukizwa ugakizwa pe hanyuma ukigumira mu rugo iwanjye ukazajya wicarira ntuve mu rugo ntiwegeraho abandi bajijukira ariyo mpamvu tujya mu rusengero urabyumva tujya mu rusengero guterana kugira ngo dushobore kwigishwa
no gushobora kugendera muri kaga kiza tuzi kakatugirira akamaro uti gute niba nari narakijijwe nkakizwa kunywa inzoga nkakizwa gusambana nkakizwa kwiba nkakizwa gutukana nkakizwa n'ibindi n'ibindi bizira urabyumva sinkizwe utundi tuntu two gusesagura ibyanjye cyangwa se iby'umuryango wanjye kuko ntago mbayeho kubera genyine cyo niba mfite abantu mbereho mfite responsibilities zabo ntabwo ngomba gufata amafaranga nzane ino telefone none ahanga nziko naguza amafaranga nkoze nyihereze babu atakiritwa urabyumva ibyo nabyo icyo nacyo ni nk'icyaha mu bindi kuko ngomba gutekereza ese ibya bindi byo nakijijwe kugira ngo saving ya amafaranga ntago agendera mu bindi ukanajije ha handi ho tujya gusenga wigiramo na byinshi yego ikiza ubu ngubu amatorero n'amana n'insengero z'ubu ngubu zo zirigisha zinahugura kuruta mbere ho wenda wasangaga nyina ari kurikira umukiza gusa ni sawa cyane uvuze yuko wareba ukavuga uti gukina mfite ifege mu ntoki mfite inzoga biraryoshya script bingaragaze nk'umu character mwiza ubu ngubu ntago kibikora ntago umuntu ashobora guhereza character yo gukina uri umugome ufite itabi ufite uri umurara ntago wabikina bo ntago kuva na kizwa bimaze kumbaho nka kabiri babigusaba abantu kubikina babinsaba ko mbikora ubyukuri ni urugamba rutoroshye ndetse ni ikintu ni ikigeragezo mu bindi bigeragezo cyane sibyo ni ikigeragezo mu bindi bigeragezo sibyo urabyumva gufata itabi by'ubwabyo ni publicity yacyo yego kuri ifite gutya hari ukureba hariya hanze agahita yumva nawe yarimo yego ntabwo na rimwe ndongera kurifata sibyo sinzi uko bimeze ariko niba nzaba ndifashe muri script hari uburyo script bimeze bifite icyo bishaka kuza kwigisha kugira ngo wa wundi nawe arireke nzarifata sibyo ntabwo narifata kugeza ubu ngubu ariko nk'inzoga nazo nuko urabyumva ariko nimfata nunzanira publicity ngo nze kuza gukina namamaza ikinyobwa runaka sibyo ntabwo nzabikora n'ejo bundi byambayeho ndi ku set umuntu anzanira ntabwo ikinyobwa ntabwo ndi bukivuge ansaba yuko ndi bukine ngifite gutya ngo kandi mpindukire ku buryo brand igaragara namubwiye ntabwo ndi bukine aya musore ndetse tunagira n'akabazo kuri set ansaba yuko nava kuri set urabyumva birambabaza numva nsuzuguwe ariko nyuma aza kuza kumbwira ati I am sorry ntubifate nabi nagira ngo n'abandi batabiboneraho bakazajya bagira ibyo banga kuba bariko ariko rero ntabwo ibyo ngibyo nta namwe ntazahurira cyane urabyumva kuko hari n'uzana kubwira kuri set hari ibintu bisimbura ibindi sibyo nko mu maset iyo ngiyo mu bantu bamaze gutera imbere na hano nibaza ko bimaze kuhaba hari ibinyobwa bisimbura bya bindi bindi cyane byenda gusa nabyo ntabwo ugiyeho bisabwa ko ngomba kuza kubanywa inzoga nyine kugira ngo ube wakitinze none si ibintu ntabwo ushobora gutuma umuntu utaba umwakiteri mwiza kuko umwakiteri mwiza agomba kwisanisha na buri script nta namwe byahurira yuko ntaba umwakiteri mwiza kubera iki kuko njyewe acting yanjye irahagije kugira ngo icovering bya bindi byose bya bindi byabuze ese gukina uri umugome byo ari icyaha ntabwo ari icyaha kuko niba warabonye niba warakurikiye muri ntuza nko muri filime ya Yesu yego sibyo bakina uburyo Yesu yabayeho ndetse na by'ubuzima bwa Yesu ngira ngo washoboye kubona neza ko hari harimo na Baraba n'abamukubitaga n'abagiraga gute bari barimo cyane bariya bantu wakubwira uburyo Yesu abahereza umugisha bakoze iriya role nuko wenda sometimes dukora ibintu ntitubimenye ariko hariya ahantu ahabwa umugisha uhambaye cyane kubera yuko njyewe ubwanjye nintabikora kugira ngo wa wundi mbikora kugira ngo wa wundi arebe impamvu ya imuhereza gukizwa n'iki umuntu udakijijwe bya bindi uzajya ureba iyo ari filime wenda tuvuge umuntu ahohotera undi nk'ino filime twaje kubabwira uyu munsi umuntu ahohotera undi iyo amuhohotera
we yibwira yuko arimo gukora ibintu byiza kandi arimo kwimura mu gukora ikintu cyo gituma we yishima urabyumva wa wundi kikamubabaza wa muntu urimo kubireba hari abenshi bararira cyane baravuga bati kucya muhemukiye na wa wundi wabikoraga ahita yibwira akavuga ati I shouldn't be like this cyane ntago uyu muntu ntago niba yabikoraga cyangwa se yabikoze mu kanya kashize ahita yumva yakoze arigarura akavuga ati nahemutse nguko niko nari meze nkuriye yego ni sawa unavuze kuri filme mwatuzaniye n'undi baradufasha bakayishyiramo n'inyuma muri screen kugira ngo ibicamo ariko kandi tujye no kwivugaho kuko nabonye trailer yombona ni filme izaba ari nziza pe yes yes cyane ariko tutarasoza kuri ako kantu ko kwactinga no gukizwa urumva imyemerere y'umuntu n'imyizerere idashobora gutuma hari urwego atageraho muri kariyeri ye tubwe nk'urugero nk'ubu bashobora kuza kukurekereta muri mavo cyangwa se n'andi yagiye hatandukanye Hollywood, Nollywood n'ahandi nubwo atari ku ngenzi tugukeneye ufite itabi ufite inzoga uri kurinywa kugira ngo role dukeneye niwe wayifiting ugomba kurinywaho kuko bo bakina ibintu biri real nyine bakagaragaza ko ari bya nyabyo ibyo ntabwo wabyemera cyangwa byajyana n'amafaranga uko angana oya ntabwo byajyana n'amafaranga ariko ngira ngo muna uko nabisobanuye bizaterwa nuko script y'ubwayo imeze reka ngo nk'urugero rwa script ugiye gukina wenda ari nko muri filme urikumva uri ikirara gikomeye cyane yagarara abandi barara noneho ugomba kuzanya umwe bitabinyu urumva nyine umuntu w'ikirara birumvikana ariko bizarangira cyo kirara leta igifashe igifunge kubera ko gucuruza ibyo byabwenye atari byiza yes thank you very much iyo ngiyo nayo kina nishimye cyane mu masegonda make kora ritumura umva cyane ariko ngo yari tumura cyane ka cyane niko reka maze gusobanura wenda hatagira uwonza kuza gucumuza cyangwa se nkamugusha nakubwiye ko dutangira yuko hari ibisimbura bya bindi byo twebwe tubona aba sometimes usanga atari nitabiri isanzwe aba ari ya yindi n'umwotura ninahabira hari ngiye cyane umwotu umuntu agatumura ariye kimwe na kimwe nkimara gutangira kureka itabi umuntu umwe yarambwiye ati ati ninjye Dubai sha uzanyibutse ntehe atuzanyibutse nkuzanire twatushishana twadutabi tugezweho twadutabi tumwe tutagira nikotine yego twadufite amafleva twadufite fleva nziza cyane twari twiza cyane nzakuzanira sha nzatuzanira kabisa kandi wagize neza itabi ntago ari ryiza nzakutukuzanira utwo ngutwo so what I will be nyuma yaho ngaho nzaba nkuze iki uzabona rete iki akuzanira utarimo nikotine ariko tumure tu ariko ntumure tu ubyo si bitumuzi nabaye bitumuzi Ohero tumuzi. Yarira kubonye ariko buri yange nshuti yawe buri ubuze ikintu ikunda buri yarira kubonye. Cyane. Cyane. Ni sawa cyane. Ari nabo kimpamagara bakambira ngo gaga uri heshe mu gicuku. Ngo gaga uri hehe kandi kuko ni nshuti yange ntabwo giye nzareka nshuti zange. Oya. Ntabwo nzazireka ariko zose mu izina rya Yesu ni Imana yange nkundi zazizana. Cyane. Ugomba kubigiramo uruhare ukaberera imbuto nziza. Yes, nibyo nkuru ubu ngubu. Hanyuma iyo ukumva araguhamagaye nko mu gicuku ni nka saa munani n'igice cyangwa sangahe arakubwiye ati aragukanguye urakangutse urebye telefone bavuze uti umuntu ashobora kuba aguye reka mwitabe uramwitabye ati we uri heze ukumva ari ahantu muri hayi utindi mu rugo ati aya masaha nta nisoni ati ngwino utsinze njya hehe ngo ndi ahangaha akakurangira ahanana hari nyamba sometimes hari n'abatazi niyo biva niyo batanazi yuko Uwiteka yagutabaye yego akaba akizi kuri wa wundi ari buhamagare nguye ngo reka ngo nkoheje imodoka niba udafite imodoka ndayoheje nanga bawitegura iraje ukabura uko bigenza aho ngaho niho usanga abantu bamukabari bagira na bifu n'urusengero ngo urusengero rubatwarira inshuti cyane mu kabari rwose bakavuga ati shati kwa menyo ni badutwariye gaga uzu kunyo yoshaga inzoga ugasanga abantu bafitanye bifu n'insengero uje hari n'ababimbira ngo naze ryoshyaga cyane ehe cyane hari aba babaye benshi cyane ugasanga abantu rwose bangurusengera tirakarakara tabantu badutwariye gaga ni sawa mwatuzere filime nshyashya nziza yitwa Mucyo ni filime nyina gerageje kureba trailer mbona ni filime izaba idasanzwe ndetse na mushiki wacu ari kuyikinamo ni filime ivuga ku biki wenda uradufasha udusobanurire ni filime ivuga ku biki niki ishobora gutuma umuntu azajya kuyireba igihe izaba yasohotse ntabwo ndi buyivuge yose ngo yisobanure ariko ni filime ivuga ku buzima natuko hatarimo yego tarenguriye
ni filimi ivuga ku buzima ibintu duhura nabyo mu buzima busanzwe simuciye mu ijambo ariko nuko urebye hano hano none uriya murakirijwe reko uri bukire oya hariya nakina neza sinzi nimba sinzi wenda nuko amajwi nuko atarimo ego ego eh ake sura ifite ukuntu idakijijwe hari munaka kuvuga ibintu ari kuvuga ibintu bikanganye biteye ubwoba urwo kandi si byabura kuba bikubaho ugahura n'umuntu gahita ubona aravuze ati eh uno mutipe afite umugome yakumerera nabi kubera ariyo sura abantu benshi bakubonye yego ibyo bimubaho so rero ibindi bazabibona nyuma ariko ni ibintu byo mu buzima byo mu rugo byo ibintu byose duhura nabyo birimo ibirimo ibyo twakinnye ni ibyo duhura nabyo ariko akantu ko nabakopeza gatoya harimo ibigeragezo byinshi harimo ibibazo byinshi kiriye so buzima kandi yongera bigarutsemo mwunganiye harimo nka Kylie numukobwa uburenganywa aba bamurera ari umwana wanje ari we wuriya nyine buriye bamurera ari umwana wanje abazi ko ari gihewe se urabyumva ndetse nuriya mubyeyi ubona ubonye mu mukanya akaba ari akaba yitwa ko ari nyina ariko twaragize gute twarabimuhishe ndetse twaramwadoptinze tukaza kumurera hanyuma umugore akamwanga umugore wawe cyane akamwanga akamufata nabi nanjye ubwanjye nkabihuriramo n'ibibazo kuko ngerageza kumurengera yes ubwo aho ngaho wenda kugira ngo tutabivuga byose aho ngo storyline bayumvikanye ukuntu bimeze umuntu agomba guhita yibaza ukuntu umugore n'umugabo hagati yabo hazamo umwana utari w'amaraso yabo ariko kandi ni ibintu byinshi cyane ni filime se iri gukorwa nandi nihe kampani ni yawe ni igikorwa cyawe cyangwa bon hari ukuntu abantu bajya bivuga nabi ngo ntabwo ari yanjye ni ya kanaka ni yanjye ko ndimo ndayikina ubyumva nanjye ni yanjye na Karini ye yego nawe ni yawe kuko uzayire wowe ni yanjye ngo no kuzayire Rwanda ariko producer wayo yitwa Antoinette aba mu majyepfo iyo filme ni urimo kuyikora n'umumama cyangwa se umubyeyi urimo guproducinga ndetse akaba afite n'indi ya producinze mbere yitwa nyuma y'ibihe yagombaga kugira ngo no kuba yaragombaga guca kuri RBS sinzi cyaje kubaho ntiyaza gutambukaho ariko ni umumama ukora amafilime meza cyangwa se ugira script nziza z'umwimerere zigisha zifite icyo zibwira abantu zifite ikintu zaguhuguraho zikagushyira ku murongo muzima zikaba irimo izaba irimo guca kuri YouTube channel nabonye iri ya trailer iri kuri YouTube channel yitwa Southern Rwandan Films izaba irimo guca kuri Southern Rwandan Films ikaba nanone aho ngaho irimo guca ari naho harimo no guca n'iriya yindi yitwa nyuma y'ibihe zihaca ari ebyiri yego ntabwo yingira yari yatangira gucaho by the way ntabwo gutyo umuntu agahita ajyaho kuyireba ariko haracyariho nyuma y'ibihe iyi ngiyi yindi yo izatangira gutambukaho ku wa kabiri umusibejo yes Tuesday ndaza kugura interneti nari naranze kugura interineti mu rugo cyane yarashize ndayikoresha nanjye ubwanjye hari uburyo njya ngiramo ariko ubu ngubu narakijijwe twibwirira ubu imana yarampuguye reka mbivuge gutyo basi mbere najyaga ngira icyaha cyo kutareba amaproje nakoze kandi ntabwo ari byiza ni byonyine ni ikosa rya mbere ni icyaha ni ikosa ni ikosa ariko ngira ngo rishobora gukora rikaba n'icyaha simbizi ariko icyo nshaka kuvuga ni uko impamvu ntazirebaga bari yumbaza ahubwo ni iyi kubera icyo utarebaga ibikorwa byawe ubwo bivuze ngo ntabwo wareba ikigeragezo cy'ubuzima navugaga oya kigeragezo ntarakirebye kuko naracyanditse niwe wacyanditse icyo wagombaga kukireba ariko izindi ntabwo wagize uzireba izindi ntabwo nazirebaga iyo nandikaga narayirebaga icyo cyari mu kana ni akana k'ishyari kivuga ngo ntabwo ari iyanjye kandi iyo andasanda numvuga ngo ntabwo ari iyanjye ni ukuvuga ngo naravugaga ngo ndajya kuyireba se ibyo ni ibye icyangombwa ni uko nabikoze yanyishyuye
Nagiye kubireba icyo ntazi hariya ni iki cyo nkibagiza ko no kuyireba harimo no gushyigikira igikorwa nanjye ubwanjye na no kureba ko ushobora kumufasha ibyo mwakosora yes n'ibintu byo twakosora wari ukwiye gukizwa rero so kuri iyi ngiyi ndakubwiye ngo mfite amatsiko cyane yo kuyireba yarakwiye gukizwa urumva urwego byari bigezeho Mano ushimwe kwa mugarushye ukamuzana mu ntama zawe kabisa twatumeze neza reka mwereke tujye kubigenza chancelier no muririmbyi mwiza cyane natwe turaba kristo uri umukristo ngenze no umukristo nanye ndo umukristo niba dushyiriremo hari igisirimba tubanze tunutiye mu mwuka urikumva kugira ngo ibintu bigende neza urikumva kubera ko nubundi uyu munsi turi ku ni siku ya mungu kabisa ujye kudukubitiramo ikihe aranakora rero ntugire ngo Yesu yagaruye ngenzi Yesu yaranzanye Yesu yarakuzanye cyane rwose tutakibyina tutahaguruka ngo iki ushyiramo sha shyiramo icyo kibiti nkwereke ukuntu tubigenze he ama hey twereke tuyikurisa ari imana umuremyi ko numva nishimye ubigiko ikiganiro kirakomeza ananye nanezerewe cyane uranezerewe cyane cyane kabisa twebwe hano ku cyumweru turaramya tugahimbaza tugatambira uwiteka kubera yuko tuba twishimira imirimo yose yadukoreye mu cyumweru gishize genzi yanyibukije akantu kari akantu wavuze nagatekereje nsanga wa mugani hariho byinshi twakwiye gushimira uwiteka umwuka duhumeka n'ubuntu bomboni kwa muganga ziba zirwanirwa zanabuze ukanazishyura amafaranga y'umurengera tuba twariye dusa neza imana araduhaye itara tukicara ahantu nk'ahangaha abantu benshi bari hanze bashaka no kumenyekana ariko imana ikabikora ngiye nzigira ikintu ushimira imana kimwe uyu munsi yagukoreye kimwe mu bintu imana yagukoreye byose gira kimwe ukivuge vuga uti imana wakoze ko wankoreye kino kintu nawe urahita ugishaka nanjye nyishake icyo navuga kuri uyu munsi ndashimira imana yuko imana itumye mbyinira imbere yayo amen imbere y'abantu bose y'isi yose bumvaga ngo ngenzi yarakishijwe batarabibona neza akaba uyu munsi imana itumye nyibyinira imbere y'abantu bose babibona yes icyo nicyo kintu navuga ngo impera imundi imana muyimpera imundi amen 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 yego urashimira iki imana kuba nabyutse kandi nkabyuka ndi muzima yego gahunda zose nari mfite uyu munsi zose nazikoze kandi ndi muzima nukwa kunyine nabyutse ndi muzima yego ni sawa cyane yavuze ikintu nshimira imana kubera ko nge maze igihe kinini nashima imana gishobora kuba kirimo nyine ari iby'igihe kirekire nge ndashima imana yuko imana indindi i Kigali ndi umusore ndi umujene uri umusore ndi umusore buriya ndi umusore ndi umujene mana nkaba ntararwaye sida mana nkaba ntaragiye mu mayoga ngo ndare mu miferege nkaba ntara kandi ibyo byose ufite uburyo bwo kuba wabikora imana ariko ikakurinda ikavuga uti babu buriya nitwa amen ngomba kumurinda hari igihe kimwe azaba yicaye kuri televiziyo bino birakabivuga kandi si ubwa mbere nkabikora kabisa ariko nguheruka last time ubukwe bwa gakiramani tukatunicaranye buriya hari uburyo nsigaye ntinya abantu bamwe na bamwe tuba turi kumwe kuba wenda namubaza byinshi cyangwa se iki kiba ntabwo nzi ko utari marwe yego ntabwo nzi ko ndi umukristo nabyumva kuko wa mugani muri kino kinyejana turimo kubona umuntu w'umusore amplis kuko ibyanga bikunda icyo nzi cyo nuko nkuruta cyane ndakuruta ndetse cyane hano muri studio mwese ndabaruta cyane kubona rero umuntu ukizwa muri no myaka ni ikintu umuntu abakwiye gushimira imana cyane cyane kabisa kuri yo byarananiye mu myaka yacu twari tumwe byarananiye ntabwo biba byoroshye buriya biriya bintu wavugaga nanjye hari umumama yigeze kumbwira ati buriya uko byagenda kose iyo wigeze kukanagira mu rusengero kandi ukajyamo ukiri muto cyane cyane uko wagenda kose uzajya mu bibi mu gihe mu bice ariko ugomba kuzagaruka buriya nanjye mvuka muri famiye ikijijwe cyane urumva famiye igeraho yita umwana amen amen urumva ni uko iba ari famiye ikijijwe ni sawa cyane imana ubwo yumve ko tuyishimye n'abaririmbyi mu kanya baraza kuyishima kubera ko n'abatumirwa baracyahari ariko amasaha bari kugenda kugira ngo tunaherekeze ngenzi kuba yaje mu kiganiro cyacu yakiburayisinze ariko reka tunyere tuvuge ko kato kuri filime n'abakinnyi bahe bari muri iriya filime bazwi many actors cyangwa se actresses bazwi
cyangwa okay duka twavuga ngo bazwe kuko buri wese abazwe basanzwe bakina eh basanzwe bakina batinye bwa mbere okay aha biraza kunguramo gato kuko iyo uvuze ngo film ni kintu kinini sibyo ntago twese duhira kuri set like mpureyo nangenzi kuko dufitanye scene tugomba gukinana hari nabo duhura kuko dufite scene tugomba gukinana ntago bafata abakinyi bose ngo babarunde kuri set ubundi nibarangiza abashooting oya ariko abonahuyemo nabo yego harimo gaga harimo wa musaza ugize kumuvuga tukote yego tukote nawe ni buriya ni umusore gaga sibyo se nabubeshye yego Nose urashatse kuvuga ngo abasore dukuze none ntago tubaho. Oya urumva nyiri gukora liste. Narivuze ngo ni umusaza. Narivuze nawe ni umusore rwose. Uracyari umuhungu kabisa. Ariko twe tunamenye ko hari n'abana bakuru. Hari abana bakuru. Yego. Natwe turi abana bakuru. Cyane. Umwana mukuru w'umuganda. Ni umwana mukuru. Harya izina rye yitwa Ndera. Tukote izina rye yitwa Irunga. Irunga. Yego. Yitwa Irunga. Ngira ngo wa mugane abandi bantu bagiye babamo harimo jewe ngira ngo nankote jene ndi na nkota arimo nibaza arimo muzehe nkota kabisa ndumva arimo nkota arimo muriye ubanze ari muri ya yindahubwo ya mbere ariko nuri nayo iri kuri ya YouTube channel ya Southern yes iri kuri ya YouTube ari nyuma yibi ari akira muri nyuma yibi no kuvuga ngo iyi ngi yo twazanye uyu munsi izatangira kugaragara ejo kuwa kabiri umusibejo sorry ni mucyo mucyo rero kubatabizi nguyu niwe twicaranye hano ese niwe mucyo cyane na mucyo nukuri ah eh nwe sura bihakanye ese nuri mucyo ariko wanditse film ariko ndi kubona uri mucyo nge urakoze cyane kandi wambwiye ngo uri umusore kandi na uri inkumi se yego ngaho sukuze yari yarabimbwiye ariko kizansubiriza igihe nanjye mvuye gusenga so abo nibo bakinnyi barimo ni ukuvuga ngo hari nabandi bazagenda bazamo kuko uko numvishije igitekerezo cya Mama Antoinette uyu mubyeyi wanditse ndetse urimo no producing ino filme afite gahunda yo ngo mbega muri make nta mukinnyi wo mu Rwanda utazazamo niyo gahunda ye musanga barimo ahubwo ntago turabuye uko bimeze ugasanga hari nandi kuko iyi ni season ya mbere tumaze gukora iyo twayikoze yose ndetse muzayireba yose irangire ariko ubu ngubu deja tugiye kongera gusubira kuri tele gutangira gukora indi season ibindi yego episode zagiye bifite iminota ingahe episode ntago nabibara neza bizajya biterwa ariko nta nimwe nibaza ko nta nimwe izabiri munsi y'iminota 30 eyo ni sawa cyane ni sawa cyane ku buryo ntabwo ari byo byo kureba akantu kagahita kikupa eh bigahita birangira ni ntuzi uzareba ukaryoherwa ndetse nta episode nimwe umuntu azareba ngo abure kugenda adafite amatsiko ya kabiri yikurikiyeho nicyo kintu nakundiye uyu mwanditsi no mu mubyeyi Mama Antoinette yandika anaguhereza n'uburyo uzaheraho ureba n'indi episode yindi kandi akaguhisha ibizabaho bindi kugira ngo atatuma uyihara uhita ubimenya ubundi ibyo bivuga umwanditsi mwiza kabisa n'umwanditsi mwiza cyane nanjye ubwanjye usanzwe nanjye ubwanjye ni umwanditsi ariko ebana nagize kuri we ndavuga nti kabisa ni sawa ubwo filimi izatangira gucaho kuwa kabiri ni umusibejo izagica kuri YouTube channel yitwa Southern bivuga amajyepfo movie films ubwo abantu bazajya bajyaho banakore subscribe bayirebe kubera ko harimo ngenzi harimo tukote harimo mucyo harimo n'indi filimi irimo na muzehe nkota n'abandi bagiye batandukanye gutwara ku musozo nakubajije kino kintu ngenzi ni ibintu bibiri iyo urebye urugendo rwawe muri sinema kuva igihe watangiriye kugeza ubu ngubu umwana muto ufite inzozi zo gukina filime niyihe nzira wamubwira yacamo ku buryo nawe azaba successful cya kabiri mwabonye umuyobozi mushyashya Rwanda Film Federation ubona ari umuntu uzaza gukosora ibyari byarangiritse muri mu myaka yose yari ishize ndahera ku muyobozi hanyuma ndaza guhererukira ku mwana yego ngeze ku muyobozi ntago mvuga ngo aje gukosora ibyari byarapfuye aje kubikosora ntabwo icyo ngicyo cyo ntabwo aricyo nta byapfuye ntabwo nabyita ngo ni byapfuye byishwe wenda n'abari bariho babikoze bakoragamo ahubwo aje kongera itafari ku byari byarubatswe urabyumva kugira ngo bishobore kugira hejuru ndetse bishobora kuba byiza sinema ikomezemo gutera imbere
kuko deja aho sinema irimo kugana muri no minsi ni heza yego ni heza pe cyane ejo ngira ngo naho ze ndi kuri kita magic ni mu kuvuga ku gaciro ku mu actor ndabanza no kwisegura wenda kubanga wenda babifata nabi babifata nta wambwiye ngo yabifashe nabi mvuga ku gaciro ku mu actor urabyumva uburyo mu actor akuye guhabwa gaciro na nihitwe ngo asiga ngo yitwe ko ngo ni wa muntu wakinye ya filme gusa na ikine abimuhesha gaciro ndetse bimuhereze no kuzamuka ye gusigara hariya ari wa mukinyi umucaho hariya ariko numucaho usange wo uvuye kumureba umucaho muteraga kungugu kuko arimo kugira namaguru yego urabyumva ni umucaho nawe arimo ku driving urabyumva muri makeya producer azamuke ariko anafite n'igitekerezo cyaba mu act ugomba kuzamuka yego ye kumukundira kuko aze kumukinira ku buntu yego cyangwa se ye kumukundira kuko aza gukina akamuca make itiki amushimire kuko yamuhaye spotlight yes amushimire kuko yaje akamukinira neza ariko nibuke ko amukinye cyane guhembwa ndetse akwiye guhembwa ibihembo bimukwiriye nibyo nibyo ejo navugagaho nagira ngo kumwe ko nkongereho wenda umuntu uza gukurikira kiriya kiganiro nakoreye kuri Star Magic ejo ataza kugira ngo jewe nagiye gutuka cyangwa se kugaya ba producers ndabashimira kuko nibo batumye ndiho no ariko ntago babagaye gaga ibyo ni ibintu bihari cyane ugasanga umuntu araguhamagara sibyo arakubwiye ngo mfite aga projet ntago numva ukuntu upanga projet ntubare amafaranga y'umukino wabaze aya director sibyo wabaze aya director ubara aya y'umuntu uri bufate sound location ibintu byose urabibara urangije umukinyi ntarimo ugatinyuka ugahamagara umukinyi ngo ngwino ngo nibimara kuzamuka ngo uzaba nawe bireba ngo nzakongerera umushahara amafaranga okay nta nubwo mbere biba ari umushahara biba byaritiki yego ukabibona ko yazamutse muvi yamenyekanye ahubwo asanga ba nta muntu kamara ugasanga ahubwo bazanye ba bantu bari kubagora babaca amafaranga menshi sibyo yego kubera ko babonye ya mafaranga noneho ahubwo bagiye kuyiha ba bakinyi basanzwe like bari hejuru bana bagoye wowe nta kintu kivuze ya mafaranga nushaka kunavemo script barayindura byihuse cyane uravamo bahita bandika ko yitabye Imana cyangwa bamubuze bafite ibintu bakora yego ubwo wari usubije ku cy'umuyobozi wari uvuze ko nta byanyiritse ngo aje gushyira itafari ku byo abandi bakoze kugira ngo dukomeze tuzamure sinema yacu nyarwanda hanyuma kubyerekeranye n'umwana ushaka gukina filime namubwira yuko rwose inzira irahari kandi yaranaharuwe nta gikwiye kumuvuna muri byo ikintu cya mbere njya mbivuga wenda ku bantu batabizi nibegere ababizi abafite icyo babamarira urabyumva sinamubwira gusa ngo ngiye kumwuhura mubwira ngo genda ujye mu ba producers cyangwa se uzategereza igihe uzumvira casting call sibyo ariko ngira ngo njye umpamagaye ukambaza uti se ngira nimero yanjye y'abantu ba isanzwe y'abantu bampamagaraho narayigize nayishizeho ufite ikintu ushaka kumbaza kujyanye na sinema cyangwa se wifuza gukorana nanjye cyangwa se wifuza kwiga gukora sinema wifuza ko ngusangiza ubumenyi jyewe mfite kugira ngo experience ifite igufashe nawe kuba wazamuka yego nimero yanjye ndayifite ngira ngo nashaka ko wayitanga nta kibazo yes 0 7 ino nimero rero igiye gutanga reka mbaze nkubwire ugiye kukubaho baraje baguhamagare bakwaka amafaranga baguhamagare bakubwire ngo mfite impano ndi nyagasambu uraza kubivamo nta kintu bigutwaye nibyo narabimenyereye kuko banampamagara banasaba n'akazi kandi mbashakira akazi ariko ibyo nta kibazo umuntu abakwiye kuvuga iki ku mutekereka niba utabishoboye ukamubwira ko utagishoboye ariko mu by'ukuri ntabwo ngiye gutanga ino nimero mbabwira kugira ngo wamagane baze bahamagara abantu bari seri ariko wampamagaye ukambwira utari ko nari ngufitiye impano akamiliyoni nari ngufitiye waranejeje muri mu cyerekezo cy'ubuzima ntiwankangiye abantu muri filimi n'iyi hakamakuru wa mukobwa wakinnye Catherine arahari abi naha mu Rwanda se ari muri Amerika niba ntibeshye ari muri Amerika bose batabijyanira muri Amerika turasiye yaragiye dore wa undi ejo bundi wa kuki batagira n'abakteri kuki reka mwebwe nta diri barimo
Na adiri barimo bitwarira. Kurimo kundeba. Nawe arashaka kumujya. Nuko nawe nawe. Nawe tumaze gukina na mafilme nka 2 atatu muri rya mukuru naho arimo. Eh. Irimo guca kuri TV ara everyday. Eh. Muntu nzi muyikurikirana sa 12. Yego. Ejo sa 12. No, Samoya ni gice. Samoya ni gice. Eh, ejo izacose kuri ara TV. Samoya ni gice yitwa irya mukuru. Kwa kabiri kongera igasubiraho mu gitondo sa 4 ni gice. Okay. Igatambuka buri gice. Yego. Icyo nashaka kuvuga nuko ubu kuva tumaze namara kugeza nkenya zibaza ataba mujyana. Bata mujyana. Kandi nje nsigara. Udasigara. Ntusigaye inyuma. None se. Njye mfite imeta. Irihe. Nayibagiwe. Umutima. Ubu ngubu ntabwo igukwiriye. No, biri. Intoki zabyibushye. Byanyabyo ntabwo njye ndimo. Ese wanyoshaga. Wanyoshaga unyuhura ngo ndi umusore. Wagerageza amahirwe yawe. None se naragiye nyine. Urubatse ntabwo ari cyane. Ntabwo nubatse nambaye imeta. Eh, ariko wambaye imeta ariko ntabwo ari cyane. So, icyo nababwiraga. Eh. Nababwiraga nuko yo umuntu uri wese washaka wakumva afite ikintu ashaka gukora na gaga. Yego. Kijyanye n'ikintu gifitiye akamaro igihugu, gifitiye akamaro bagenzi be. Nawe kikamugirira akamaro. Nawe kikamugirira akamaro. Naje kikangirira akamaro ariko fera attention. Kandi wowe kikugirira akamaro wenyine. Ushobora kumpamagara. Ni 07 98 3 6 4 8 4 utanzi yawe ngaga ntagariye ubwo ntagariye yawe ni nimero yanjye yindi yo nkoresha mu byo eh apana yingi uvugana n'abo bandi bantu babande oya ni nimero y'akazi ah okay umuntu yampamagaraho anytime n'utse tabwa nanjye n'undi ukwita baraguheza icyo uri buza kuri mu musana yego none sinamubwiye se tetere byo babaye kuri cyari wenge ni sawa cyane gaga reka tunasoreza hanga kora ko namasaba ari kwirukanga ariko reka ngushimire yuko washyize uruhare rukomeye cyane muri sinema filime wagiye ukora nyinshi harabo zafashije harabo zavanyamo zibashyira handi kandi kubuna bitinda mu buri n'igacu ushobora kubona umuntu ukora ikintu imyaka ingahe abenshi bara giving up bakabivamo wo ari ni gahonga yari yabivuyemo wenda ashobora kuzabigarukamo ariko ntabwo tuheruka kubona filime ye nabandi bagiye batandukanye ariko wagize consistency rero warakoze cyane kandi nawe ngushimire urikumva umwa actrice mwiza nakubonye muri iri trailer uzi gukina nk'umwana uzi ko ari wabo kandi atari wabo abikinye neza yego mwakoze cyane rero reka twongere dusubire kuri chancelier ho gatoya turirimbireho ariko ugiye ufite indirimbo yawe turirimbe ku ndirimbo yawe umaze kugira indirimbo zingahe wowe iyo uyu munsi reka tube turetse kwivuga iyo wasohoye iyo turaza kwivuga byihariye n'eshanu ubwo iya mbere yitwaga ngo iki iya kabiri iya gatatu haleluya makambu urahambaye iya kane abaragwa ya gatanu yesa bimugisha urumva kunzi twa nezo ndirimbo turi abaragwa bijuru twebwe buriya nanye mfite etage mu ijuru nuko buriya ntarajyayo aho gucyo ngomba gukora nuko yikorera kugira ngo nzajye ne bamereze impfunguzo bivuze ngo hano byararangiye nta ubaye nka baba yego sindiheba mu ijuru ziri yo kandi gukora yego sindiheba ariko ibanza mbona barabimaze mu ijuru hano Ni sawa cyane reka turi imvugo gatatu naherekeze gaga ndetse na mushiki wacu hanyuma n'ubundi turahara abatumirwa baracyari n'amakuru agiye atandukanye kigomba gukora cyo gukora screen yawe kandi uduhereze igitekerezo cyo kuri nimero kuri screen let's go chancelier the choice live